you, Jesus. I thank you, God. I thank you, God. I thank you, God. I thank you, Jesus. I thank you, Holy. I thank you, Glory. Because of you are my life. Because of you are my power. I believe you, Jesus. I trust you, Jesus. I pray for you. I sing for you. Thank you for work. Hallelujah. Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si wandinze gutezwa cyamunara uranyigurira mbuwawe cyagiti nari kumanikwaho wiyemeza wari wukijaho wanyitanire Timawaje! Ah!
kushira nimureka mbabwira Yesu arakomeye nemezanya kwa kwizera Yesu Yesu we ari igiciro cyinshi cyinshi cya tugira gutya tugira gutya tugira gutya mikono juu mikono juu Nemezanya numu tima wanje haleluya kwa nasawe kukushi Yesu Hallelujah, hallelujah. Anure, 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 Hallelujah, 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 amen, hallelujah, tena hallelujah. Umukozi w'Imana kimanuka, Imana imuha umugisha. Hallelujah. Kumwanya arimo ndeba ijambo ry'Imana. De buryo umwami de hatati yateye isamariya akahagota ahubwo umwami ahabu yari akigendera mu murongo w'imana mwiza agisha imana inama imana ikoresha umukozi wayo yamubwira ati ubwo rugamba yari arimo abaza imana ateze ntere cyangwa si ntere imana yamubwira ati tera kuko ugamije abisha bakandi za ati yesa shime cha ubwo ngo ngaba bari kwaraga ngo ingabo z'Asiriya ngo baravuga ngo imana y'Abayisraeli ngo ni imana ihindira mu misozi yesa shime cha ngo ariko barongera bavuga ngo umwaka utaha mu iki gihe reka tuzongere duhuze twongere dukore urugamba yesa shime nashakaga kuvuga ngo imyizerere twizerera mu matorero atandukanye imana yaba umusengero wizereramo yaba no ku isano yesu ashimwe cyane haleluya ntabwo ndi umwigisha ariko kandi dufite abigisha bateguwe turabaha ikaze tubaha ikaze imana ihe umugisha umukozi w'imana kimanika
Jean Toro hanyuma dufite umunezero ntabwo ari umwanya kugira ngo twakirane muri rusange amasaha yari ateganyijwe mu by'ukuri urebeye kuri wore twateguye birasa naho byabusanye abantu turimo turagerageza kujya tutubahiriza gahunda ariko ntabwo ari umuco mwiza muri iki gihe ni igihe ariko kandi ntawe twateguye kubera iyo mpamvu Yesu ashimwe cyane haleluya reka nsabe umukozi w'imana Celestien yitegure adususurutse n'indirimbo eshatu arazisoza hari abandi bageze aha kugira ngo dutangire gahunda nyirizina Yesu ashimwe cyane ariko bumwe ababishop bakonje ba pasiteri abanyamakuru ndetse n'abizera muri rusange mwiyumve mu ikaze tungana gutya ijambo imana ibigize gute ibiri kumwe nabo kandi ndizera ko Chirangije, samukana na yamarira,
watewe na penina kome zumba hube yewe rusiwe tutergu mwa nurusaku kwa wasaruzi imbere yawe agazucha agasuzukuro ibitutsi bagututse yarabyumvaga ntacyo bizagutwara kome zumbe uyu murima nuhabo wazi bene wacu kandi amahirwe ya kabiri no kubona ibimenyetso byasibanganye aracyariho gutabarwa akagenzi kereti nubwo kakame burya imana dusenga ni imana y'inyangamugayo ifite inzira zirenga igihumbi kereti ni kama humurize rifati hari ubutabazi izakigenda iducira izaca kandi kayira izaca kandi kayira izaca kandi kayira muri za nzira abantu berenge imana bonyine izaca kandi kayira izaca kandi kayira Mariba yawa wafiriziti yawa mande kuyasiba Ariko iyo wasende ni vichi kuishibira Umure iza chakani kaira Ama wanachi wagute yungo wawuzawata Nukumu nadu mutima Kukosuga mbe imana igara gaza Umure iza chakani bizaca kandi kayira burya cyagi imana iguha ibishigo ntabwo yari ibeshye yari izi ko nawe ugomba guhekenya hari abantu bigize abanyabwenge batubaha imana ntibakagutere gutuka imana umure izaca kandi kayira
Mfatira ikiganza buretse kwicara buretse kwicara papa buretse kwicara n'ukuri kw'Imana umva reka mbabwire Imana izaca kandi kayira inzira nibashaka bazifunga ariko iyo dusenga ifite amaboko Thank you.
agasinzi nawe n'indirimbo eshatu nyuma ye turaza kongera n'izindi gahunda cyangwa sinzi nakuteye ntiwawufa Zahora ho, kamen kae na mene
Oh, see.
Oh,
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Amen.
Yeah.
Hallelujah.
Paca! Hallelujah!
Umusaza yatubwiye ngo turaza kare tupange ibicu
umusaza n'umubyeyi twavugaho ibintu byinshi umubyeyi wareze abantu cyane muri ministry imwe yitwaga MPC nyuma yaho akavuga ngo hari isezerano imana ryo kuzatura mu gihugu cy'Amerika kandi ugenza abagaragezeyo abanyarwanda mwese muzabona ku byiza bya Amerika jyewe rero narabibonye mama Lionel yavuze yuko atajya burara atajya bwinduma akaburi ikarita ibyo nabyo tubishimiye imana imana ibahe umugisha mwese abakozi b'imana twababonye mu byubahiro by'abashumba abanyamakuru mwese mutandukanye wa YouTube channels Pastor Fossil Branson, Boniface Kozimana, n'abandi bakozi b'Imana tutabashe kumenya tuziranye, rimwe na rimwe duhura gutya ariko tutaziranye mu mazina yanyu, icyubahiro cyanyu Imana ibahe umugisha, kwitabira umukozi b'Imana Dr. Silas Kinyongeka, ni umugabo w'Imana, afite na YouTube channel yitwa Kwizera Yesu TV, muze kujya bafite smartphone, mujye mukurikirana ibiganiro bye, ni byiza, byubaka itorero, byubaka Imana, bikubaka igihugu cy'u Rwanda, n'isi yose muri rusange. Ndagira ngo mu mwaka wa 2020
Kuko turi kumenyana
Yesu ashimwe. Nitwa Sinamenye Timote. Aba ndi umuvugabutumwa korana n'urubyiruko mu mashuri bahindura abigishwa ba Yesu Kristo. Ubusanzwe barizwa mu itorero rya ADEPR. Murakoze. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Nitwa Simona Jean Bosco. Ndi inzaruke. Amen. Rero nsengera muri ADEPR ariko mfite minisiteri I Remera. Amen. Amen. Shalom, shalom. Amen. Hallelujah. Amen. Nitwa Uwagirijwe Marie Grace. Hano ibuka ikiguteranije ni kwizera Yesu. Munzi ku izina rya Gikongo. Muranyuze? Gikongo. Ubwo rero nanjye ni umukozi w'Imana mu itorero rya International Church, International Holiness Pentecost Church hano I Gasabo. Ni umukozi w'Imana ukora imirimo itandukanye. Ikindi nditegura gusengerwa mu minsi iri imbere. Amen. Imana umwigisha. Amen. Amen. Ni mama nimabuje mama nimubwiye ngo
umuryango wawe umuntu wese ukugunda azabona umugisha imana yo mu ijuru ibambera umugisha murakomeza nitwa Jean Paul Kimanuka data yanyise hangana abuzuye ibyo ni byose nabwo nkamubwira data nkangana ku yanjye nitwa hangana abuzuye izina rya Jean Paul Kimanuka ni iry'umuhamagaro mu busanzwe ni umuvugabutumwa mu buryo bubiri ubw'indirimbo bamwe bita abahanzi ndetse no mu ijambo ry'Imana ntabwo rero ndi hano ngiye ndi kumwe n'abadamu nahaguke gusa abagabenzi uriya ni umugore dufitanye abana bane aho ngarizwa n'itorero rya ADPR mu bisanzwe ni umuvugabutumwa mu buryo bwagutse haba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo kigeretse kuri ibyo ni nanjye muyobozi wa channel ya YouTube yitwa Kimanuka Official gukorana witwa Brand Sizana yahoze ari kamerano afite igitangazamakuru cyitwa Ubano TV murakoze murakarama Imana ibahe Haleluya Alléluia. Et que espérance Carolema et Cartiero le mouvement mutuma ndi mwana w'itoro rya DPR mu Rwanda ahantu bita mu Kabagari et no mushomba wanjye. Nejejwe no kuhamagaza imbere yanyu mbabona amaso ku maso
Reka dusabe rero umuhanzi ashyireho gahunda.